Muraho neza, nongeye kubaha ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, aho mbagezaho amakuru agiye atandukanye y'abasitari ndetse n'andi makuru aba ari gucicikana ku mbuga nkoranyambaga. Nk'uko mubizi, hashize iminsi mike cyane hano mu Rwanda, ikintu kiri kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ari event ya Miss Rwanda. Iyi nkuru ngiye kubagezaho nonaha igeze imihanda aka kanya. Nta gihe gishize kinini. Iyi nkuru rero ni uko Miss Elsa 2017 amaze gutabwa muri yombi. Ubu nkubwira ipungu amaze kurihekenya. Abantu bakomeje kwibaza bati iki gikorwa cya Miss Rwanda birarangira bite? Abantu bikomeje kubabera urujijo. Bari kwibaza ese ko mbona ibintu bikomeje guhindura isura umugani wa babandi. Buri wese ari kwibaza ati ibi bintu birasiganda amahoro, bikomeje gufata indi ntera. Abantu ubwo bakomeza kwibaza ese Miss Rwanda iravaho cyangwa ko mbona imaze gushyira abantu benshi mu bibazo. Nk'uko mubizi, ku ikubitiro habanje gufungwa Ishimwe Dieudonné uzwi ku izina rya Prince Kid. Ipingu niwe wabanje kurihekenya bwa mbere. Abantu bose bati kabaye. Ku mbuga nkoranyambaga inkuru yari Ishimwe Dieudonné gusa. Bamwe bati ararengana, abandi bakamucirirwa pirato, abandi bati nabera isomo benshi cyane. Ukibaza ese bino bintu bya Miss Rwanda bizaherera hehe ko bikomeje gufata indi ntera. Aka kanya rero Elsa nawe atawe muri yombi. Nk'uko mubizi, niba mugenda mukurikirana amakuru agiye atandukanye, habanje kuvuga ko Iradukunda Elsa yaba atwite inda ya Ishimwe Dieudonné. Abandi bagakomeza bavuga ko burya Miss Iradukunda Elsa yakundaga Ishimwe Dieudonné, ariko burya Ishimwe Dieudonné we ngo akaba ataramukundaga. Ibyo ni ibintu byose biba bigenda bivugwa imihanda, wasanga ari ukuri cyangwa se atari ukuri. Gusa muri aka kanya nuko Iradukunda Elsa yamaze gutabwa muri yombi. Uyu akaba ari nyampinga w'u Rwanda 2017 ariwe Iradukunda Elsa. Akurikiranyweho ibyaha byo kubangamira iperereza. Arimo ashaka guhishira Ishimwe Dieudonné uzwi ku izina rya Prince Kid. Noneho bivuze ko wasanga twite inda ya Prince Kid cyangwa wanasanga ari ukubeshya, ariko ukibaza uti ari kubangamira iperereza gute? Rib yamutaye muri yombi kubera kubangamira iperereza riri gukorwa kuri Ishimwe Dieudonné. Ako kantu ukibaze, ushaka kwibaza ngo Iradukunda Elsa yari afitanye uwuhe mubano na Ishimwe Dieudonné, none ari kubangamira iperereza riri gukorwa kuri Ishimwe Dieudonné. Iradukunda Elsa yatawe muri yombi kuri iki cyumweru tariki ya 8 Gicurasi. Ubu ngubu akaba afungiye kuri sitasiyo ya Rib i Remera. Umuvugizi wa Rib yatangarije ikinyamakuru Igihe, ari nacyo turi gukesha ano makuru, ati Iradukunda Elsa Miss w'u Rwanda 2017 akurikiranyweho ibyaha birimo gukoresha impapuro mpimbano ndetse no kubangamira iperereza rikomeje gukorwa kuri Ishimwe Dieudonné. Rib ikomeje gukora iperereza ku cyaha cya ruswa y'igitsina kuva muri 2019 kugeza ubu. Yaritangiye ubwo hafatwaga Ishimwe Dieudonné. Wanabaye umuhanzi wakunzwe n'abatari bake mu Rwanda. Amakuru dukesha Igihe nuko kuva Ishimwe Dieudonné yafatwa, Miss Elsa Iradukunda ngo yatangiye kujya kureba abakobwa bose batanze ubuhamya kugira ngo bivuguruze imbere y'urukiko. Ubwo ntacyo mwumvamo? Njyewe ndabona ibya Miss Rwanda biraza kuba ibindi. Ese wowe urabibona gute? Njyewe ndabona uko umunsi uhita biri kugenda birushaho kuba bibi ndetse no gutera indi ntera. Biravuga ko Miss Iradukunda Elsa yashatse noteri akajya agera kuri buri mukobwa umwe ku wundi, akamusinyisha ibaruwa ihakana ibyo yashinje Ishimwe Dieudonné, ukurikiranyweho icyaha cyo gusambanya abana b'abakobwa bitabiraga irushanwa rya Miss Rwanda.
Abo bakobwa bose rero ngo n'abandi bagiye batandukanye bagiye batanga ubuhamya ngo babashije gusinya. Igihe gifite amakuru y'abakobwa biyemereye ko basambanyijwe na Ishimwe Dieudonné. Ayo ni amakuru agiye atandukanye agenda tugeraho hano ku mihanda. Bikomeje gufata indi ntera. Aya ni amakuru atugizeho ubu nonaha ya Iradukunda Elsa. Ushobora kwibaza uti se noneho ninde wundi ugiye gukurikiraho? Tubitega amaso twese turebe kuko ndabona ibintu bikomeje gufata indi ntera. Kabaye umugani wa babandi. Rero uko amakuru bugenda tugeraho turakomeza tugenda tubaha update. Nkubwire ngo kora subscribe kugira ngo udacikwa n'amakuru tugenda tubagezaho ndetse n'ibindi biganiro byiza bigenda binyura kuri iyi channel yacu. Kora subscribe nawe wayikoze kandi kunzogera kugira ngo igihe cyose dushyize video nshyashya ujye uyibona mu ba mbere.